Myandi makuru amwe mu baturage batuye mu murenge wa Gatare mu karere ka Nyamagabe bavuga ko bahuraga n'ikibazo cyo kurwara indwara zikomoka ku isuku nke bitewe no kutagira amazi meza ariko bakaba barayegerejwe none izi ndwara zikaba ziri gucika. Venuste Habineza ararambura iyi nkuru. Amazi yavuye mu cyayi imyifumbire bashyizemo wabinwe kumva mu ndi byo kabiri guhirira kwa muganga ntuhave buri munsi ukaburiyo ariko ndabaza aba baturage b'uyu murenge wa Gatare mu karere ka Nyamagabe bavuga ko bamaze igihe kinini bakoresha amazi mabi biturutse ku kutagira amavomo agezweho atanga amazi meza aho bamwe bakoraga urugendo bajya no gushaka yo mu bishanga yabateraga indwara rimwe na rimwe abana bagakererwa n'amasomo yabaga rimwe bi cyane kuko imvura yiguye itembana ino amazi mu mafumbire amanuka ajya mu bibande muri bya bishanga tukagenda tukareho tuvoma nyine ari amazi mabi ariko ari amabura kindi nta handi twavoma kuko nta handi twabona amazi nyine ari mu bishanga gusa cyangwa mu ruzi ruraruzi rw'epfiri ruhita muzasomwa nubwo twabona ka amazi nta kundi twabonaga twajyaga kuvoma tukagipfo ipfo mu kabande wabuvuka ko abana bari bujye kwiga bazinduka bajya kuvoma bagakirirwa kugira ngo uzamfura imyenda yabo bigasaba ko bazayifura ariko wanyuma tuwasangaga abana barwaye hari mu kigonde buzima hari mu gatero ugasanga abana baregunze mu bitaro kubera inzoka n'impiswi kubera kunywa amazi mabi nyuma yo kwegerezwa umuyoboro w'amazi meza ureshya na kilometero 11 ugera mu tugari dutatu muri dutanu tugize uyu murenge abo aya mazi yagezeho bavuga ko indwara zatumaga abana bahora kwa muganga zagabanutse kandi kubera kuvoma hafi bituma bakora imirimo yabo batikanga kujya kuvoma kure ariko ubu ngubu barajya kwiga amazi tuyabona imbere yacu mu guteka mu kumesa mu koza ibintu mbega no kugira ngo bajye kwiga ntago bitubera imbogamizi natwe twagenda tukivomera nta kibazo turishimye cyane kuko amazi ari giye ari imbere y'umuryango hafi yacu noneho byongeye kandi akaba ari meza. Umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe niyo mwungeri iri de brand asaba abaturage begerejwe amazi meza kuyakoresha biteza imbere kandi bakagira isuku mu ngo zabo no ku mubiri. Iyi miyoboro yose hongeyeho muhingo shyera ikigamije ni ukuduha amazi azadufasha mu kwiteza imbere. Ni ngombwa ko guhera uyu munsi mwebwe mufite uyu muyoboro wa muhingo shyera mwumva ko mugomba kunywa amazi meza ate nyaboneka twebwe tumaze kubona amazi meza turabasaba mureke tugire isuku yisumbuye iyo twari dusangana. Umukecuru utararanye uburimiro bisobanuye ngo ni umuntu wavuye guhinga mbere yo kuryama akibuka ko agomba gukaraba agira ngo mbasabe tuzamure kandi twimakaze isuku ku mubiri isuku ku myambaro ariko n'isuku naho dutuye. Kugeza ubu imiyoboro yubatswe mu karere ka Nyamagabe mu mwaka wa 2023-2024 imaze gutwara agaciro kakaba miliyari imwe y'amafaranga y'u Rwanda aho abagera kuri 54% ari bagerwaho n'amazi y'imiyoboro yubatswe mu gihe bose hamwe n'abagerwaho n'amazi y'amasoko afashwe neza bagera kuri 84%. Venuste Habineza, Radio Salus mu karere ka Nyamagabe.